twongeye kubashima bakunzi ba Quest TV tubashimira buryo komeza kudukurikirana no mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi ndabizi ko mudukurikira benshi muri mu rugo mudukurikiye bamwe wenda muri kureba kuri telefone zanyu kuri smart TV zanyu n'ahandi hatandukanye abo ufite computer ari gukoresha akazi mu rugo n'abashobora kuba ari kudukurikirana muri ibihe bidasanzwe aho abanyarwanda benshi basabwa kuguma mu rugo ndetse n'abantu benshi bari muri diaspora hari ibihugu bimerewe nabi nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari abanyarwanda bari mu Butaliyani hari abanyarwanda bari muri Espagne mu Budage mu Bufaransa ibyo ni bimwe mu bihugu navuga ngo byugarijwe cyane n'icyorezo cyugarije isi muri iyi minsi cya coronavirus uyu munsi rero ngira ngo n'ubundi amakuru tugiye kwibandaho natwe nk'aho turi nyine dukorera mu rugo kugira ngo dukomeze tubagezeho ya makuru kuba dukorera mu rugo ntibivuze ko tutagomba gukora akazi mu buryo bushoboka cyangwa se mu buryo kondisiyo turimo zibitwemerera uyu munsi turavuga cyane cyane ku bijyanye n'impungenge abantu benshi bamaze iminsi bafite ku bijyanye n'imibereho ese ibintu byifashe gute ku bakozi abakozi bafite amakontra bakorera ibigo bitandukanye byigenga bakorera ibigo bya leta ndibuka ubwo habagaho iyi myanzuro inzego z'ubuyobozi zitandukanye zakunze kuvuga ziti nyamuneka bakoresha mwirinde guhamura abakozi mu bisha yuko iby'akazi byazambye bakavuga bati nyamuneka abantu mufite amazu akodeshwa mwihanganira bapanga muri ibi bihe kuko uburyo bwo kwishyura bishobora kubagora ariko se ibyo bwabyo kuba barabivuze bisobanuye iki amategeko yo abivugaho iki impamvu nyamukuru itumye tugiye kuganira kuri iyi ngingo nuko hari ibigo bimwe na bimwe byatangiye guhagarika abakozi babyo icyana kwita gusubika amasezerano hano bize kumvikana neza gusubika amasezerano ntabwo ari kimwe no kuyahagarika umukoresha ashobora gusubika amasezerano yawe ntaguhembe ariko bitavuze yuko yakwirukanye bitavuze yuko ya kuvanye mu bakozi burundu bitavuze ko akazi wakavuyeho burundu ariko nabyo ubwabyo bigira ingaruka nyine kuko umukozi atungwa n'umushahara iyo umushahara wahagaze umukoresha aba atakiguhemba byanze bikunze bigira ingaruka ku buzima bwawe ku mibereho yawe muri iyi minsi rero abanyarwanda benshi ntabwo bari kwinjiza ntabwo bari kubasha gukora bitewe nyine n'ingamba zashyizweho na leta kugira ngo hirindwe ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus nagira ngo natumaze turebe ku bijyanye n'abakorera ibigo bitandukanye byigenga tubanje tukareba wenda ku ngero z'ibyatangiye ndetse mfite amakuru atandukanye yuko hari ibigo n'ubundi biri buze gushyira mu bikorwa ibyakozwe na bimwe mu bigo ngiye kubabwira byamaze guhagarika amasezerano y'agateganyo ku bakozi babyo ndavuga wenda nk'urugero nka KBS KBS ni ikigo tuzi gifite imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu mujyi wa Kigali bahagaritse abakozi babanje guhagarika bwa mbere abashoferi nyuma bahagaritse n'abandi bakozi batandukanye urumva hari abaruramari hari basharuwa b'amamodoka abo ngabo barahagaritswe mu gihe cy'iminsi 90 ni ukuvuga ngo amezi atatu ese ubwo ntabwo babahohoteye ikigo cya Petit Seminaire yo ku Rwesero nabo bahagaritse abakozi bakoze icyo bita gusubika amasezerano y'akazi ku bakozi ku barimu n'abandi bakozi batandukanye b'ikigo ngira ngo wenda ubwasigaye nk'abazamu kuko bagomba gukomeza bakarinda ikigo n'ibindi bikorwa bitandukanye by'ikigo kugira ngo bidahungabana ariko abarimu n'abandi bakozi muri rusange amasezerano yabo yabaye asubitswe bo bagaragaza yuko azasubukurwa mu gihe ibintu bizaba byongeye gusubira mu buryo hari ibindi bigo byinshi byiteguye ibi ngibi amakuru mfite nuko hari ibigo bitandukanye by'amashuri cyane cyane ayigenga cyatangiye gutekereza uburyo bigomba gushyira mu bikorwa nabyo uko guhagarika amasezerano cyangwa se kuyasubika by'igihe gitoya akenshi kingana n'amezi atatu cyangwa se iminsi 90 abantu benshi bakomeza kwibaza bati ibintu bari gukora ko minisitiri yavuze yuko habaho koroherana habaho kumvikana ko ibintu bari gukora byemewe n'amategeko ibintu bari gukora ntabwo ari kudohotera ndagira ngo wenda mbere yuko tuza kureba niba ibyo bakoze bikurikije amategeko tubanze turebe icyo itegeko ribivuga itegeko nimero 666/2018 ni iryo ku itariki 30/8/2018 ni itegeko rigenga abakozi n'umurimo mu Rwanda mu nyungu yaryo 18 rivuga yuko hari impamvu zishobora gutuma umukoresha asubika amasezerano y'akazi yarafitanye n'umukozi we n'izo mpamvu esheshatu turi bwibande ku mpamvu ebyiri arizo zitureba cyane muri iki gihe impamvu ya mbere harimo impamvu y'ubukungu umukoresha ashobora kubona yuko impamvu y'ubukungu cyangwa se ikigo ayobora cyugarijwe n'ubukungu butameze neza agafata umwanzuro wo kuba
yaba ahagaritse amasezerano by'agateganyo ku bakozi runaka cyangwa bose bitewe nuko icyo kibazo cyaba kimeze. Indi mpamvu noneho ariyo neza navuga ngo ijyanye n'ikibazo turimo muri iyi minsi ni impamvu ndakumirwa zituma ikigo kitakomeza imirimo yacyo. Izo mpamvu rero zihari tugize wenda nko mu ngingo yaho ngira ngo 2021 bagaragaza yuko umukoresha yemerewe guhagarika umukozi cyangwa se abakozi bose bitewe nuko ikibazo giteye mu gihe kingana cyangwa se kiri munsi y'iminsi 90 nuvuga ngo kitarengeje amezi atatu. Aya mezi atatu ni ukuvuga ko umukoresha niba guhagaritse amezi atatu cyangwa se iyo minsi 90 icyo gihe uzaba utarimo guhembwa, uzaba ubarwa nk'umukozi utarirukanwe ahubwo amasezerano yabaye asubitswe, ntabwo yahagaritswe burundu, yabaye asubitswe mu gihe cy'iyo minsi idashobora kurenga 90. Icyo gihe rero iyo minsi 90 ishobora kurenga, iyo minsi 90 irenze itegeko rivuga yuko icyo gihe bifatwa nk'aho wa mukoresha yakwirukanye. Iyo bifashwe nk'aho yakwirukanye rero nabwo icyo bimusaba ni iki, ni ukuguha imperekeza bivuga yuko gusubika amasezerano y'akazi bidashobora kurenga iminsi 90. Iyo birenze bikaba 92, 93, 94, 95 bikaba iminsi 100 byitwa ko wa mukozi noneho yasezerewe burundu mu kazi. Icyo umukoresha bamusaba cyangwa se abasabwa kugira ngo yuzuze inshingano ze hakurikijwe itegeko rigenga umurimo n'abakozi mu Rwanda nuko atanga imperekeza. Imperekeza duhereye ku itegeko ririho nyine rigenga abakozi n'umurimo mu Rwanda ryo muri 2018 ubundi ingana n'ukwezi kumwe, umushahara w'ukwezi kumwe ku mukozi ukoze hagati y'imyaka 5 kumanura ndetse rigateganya ni n'umushahara w'amezi 2 hagati y'imyaka 5 n'imyaka 10. Byumvikana ko nubundi ntago ari amafaranga menshi ukurikije ku itegeko ry'umurimo n'abakozi mu Rwanda kugeza ubu ngubu ribiteganya. Hano rero ndagira ngo turebere hamwe ese umukoresha ukora biriya abikorana ubugome. Ese bino bintu ibibazo turimo dukwiye kubyumva gute, nagira ngo tuze gufatanya kubisesengura namwe muraza kugira mu bitekerezo. Reka duhere nko ku mukoresha umwe ariwe KBS. KBS yahagaritse abakozi ihereye ku bashoferi. KBS ni ikigo cy'ubucuruzi gikora kigasora kikagira amafaranga gishora kikagira nayo kinjiza kigakuramo ayo gihembe abakozi ndetse kikageza kugira nayo gishobora kuzigama. Niba KBS ifite abakozi ngiranga benshi birumvikana yuko gukora mu byumba niba ari sosiyete itwara abantu, abakozi ba mbere bagomba gutekerezwaho n'abashoferi. Mu bibazo ubungubu KBS ifite ntabwo ari ukuba batari gukora byonyine. Tukomba kumva yuko kumamenyereye cyane imikorere y'ibinyabiziga niba imodoka za KBS ziparitse ahantu zitarimo zikora, zitarimo zikorerwa ibyo twita services, kumena amavuta, guhindurirwa ama pièces runaka bitewe n'igihe aba amaze kugera ngo wenda moteri y'imodoka itangirika, ubwabyo ubungubu igihombo cya mbere yaba KBS, yaba Horizon, yaba Volcano, yaba Virunga, yaba Onatracom cyangwa se Ritco, ibyo bigo byose bitwara abantu kugeza mu mugi imodoka ziparitse igihombo cyamere bari guhura nacyo nuko imodoka nyine zitarimo gukora kugira ngo zibashe gukomeza kugira ubuzima, bivuga ngo aho ziparitse zirimo zirangirika. Icyo ni cyambere. Icya kabiri wa mukozi kugira ngo ahembwe yahembwaga amafaranga abwenda bazi cyane ibijyanye na procurement, abajyanye na recruitment y'abakozi n'ibindi nk'ibyo bazi neza yuko ubusanzwe rya bisoko rya bakazi umuntu ahembwa amafaranga cyangwa se umukozi ahembwa amafaranga habazwe ku gaciro cyangwa se ku mumaro w'akazi yakoze. Niba abakozi badahembwa amafaranga angana, niba mvu abakozi batandukanye mu kigo baba batanganya umushahara, nuko hari ikiguzi cyangwa se hari igiciro runaka akazi buri wese aba yakoze biba byahawe. None umuntu akibaza ngo ese ibigo bitandukanye mu Rwanda byo ntabwo byaba biteganya guhagarika cyangwa se gusubika amasezerano y'akazi n'abakozi babyo? Ibi ngibi ndakeka ko ntawabishidikanyaho. Ese niba ari ikigo cy'amashuri nahoze nganda n'abantu bamwe na bamwe b'abarimu bambwira bati natwe ku kazi wacu batangiye kubiganiraho kubera ko minerivare y'abanyeshuri niyo baheragaho bagakuramo umushahara bagenera abakozi aribo barimo n'abandi bakozi batandukanye bagize ibigo by'amashuri. None abanyeshuri bo bari mu biruhuko navuga ngo bitateganyijwe byatewe n'icyorezo cya coronavirus, hanyuma bakibaza bati umunyeshuri niba atashyiye minerivare yakurwagamo wa mushahara, noneho njyewe nk'umukoresha nk'umuyobozi w'ikigo nk'umuhanyiri ikigo nzakuraho umushahara nzahemba wa mwarimu?
hanyuma se umubyeyi ngiye nzagira amubwire nti rero igihembwe cy'amere cyararangiye kirangira abanyeshuri bari mu rugo bari mu biruhuko bitigeze biteganywa none igihembwe cya kabiri kuri karandire cyangwa se kungenga bihe ya ministeri y'uburezi yari yarateganyijwe igihembwe cya kabiri ubu ngubu twakabaze ko cyatangiye ubwo rero mugire gutya mutwereze amafaranga mujye kuri konti muyaverise kugira ngo ibintu byo ntago byabaho niyo byabaho nta mubyeyi wabyemera kujya gushyiraho y'amafaranga niba rero y'amafaranga yaturukagaho wa mushahara w'abarimu atabashije kuboneka ibigo byinshi nta kabuza bizahagarika cyangwa se bizasubika amasezerano y'akazi byari bifitanye n'abakozi babyo nko ku kigo cya PT Seminaire cyo ku Rwesero umuyobozi wabo yagaragaje yuko ikigo ahantu cyakoraga amafaranga nabwo ari mu mafaranga y'ishuri yishyurwaga n'abanyeshuri none ntabwo bari kwiga ntabwo bari kwishyura amafaranga y'ishuri ubwo abarimu ikigo kigaragaza yuko gifite ikibazo cy'amikoro yabo cyazakura ubushobozi bwo kugira ngo gihembe babarimu gifata ingamba z'uko basubika amasezerano y'akazi bakaba bazi yuko mu gihe ibibazo bitarakemuka bagomba kwitega yuko no kubona umushahara wabo bigomba kuba bihagaze batazavuga ngo barabambuye batakabajyamo ibirarane nyamara bya birarane n'ikigo nacyo ntacyo cyinjizaga muri ibyo bihe noneho rero tubanje tukareba abantu bashaka kwibaza bati se ubundi ibi bintu biri kuba kuki bibaye kuki nka KBS ihagarika abantu amezi atatu irabizi neza yuko iyi gahunda yo kuguma mu rugo yo guhagarika imirimo itandukanye izakomeza biriya haba hakurikijwe itegeko bivuga ngo fasha amasezerano y'akazi akaba ayasubitse mu gihe kingana n'amezi atatu habayeho impamvu n'ubundi zidasanzwe zituma akazi gasubukurwa yakegera abakozi akababwira rero bitewe n'uko hahindutse situasiyo y'uko byari byifashe ubungubu ushobora kugaruka mu kazi ushobora kugaruka ugakora bitabaye ngombwa yuko ya minsi 90 iteganywa n'itegeko igera ariko iriya minsi niyo minsi ntarengwa niyo minsi wa mukoresha yemerewe kuba yashyira umukozi we muri cya gihe cyo gusubika amasezerano kingana n'amezi atatu ariko gishobora no kuba munsi yaho byumvikana ko ikibazo ari uko byarenga nabwo baza amahano bitewe n'uko cya kibazo cyateye ihagarikwa ry'akazi kizaba kigihari bibaye ariko bikimeze nabwo yazavuga yuko ubwo icyagomba buri mukozi ari imperekeza ingana kugeza ubu ngubu hakurikijwe itegeko ishobora kungana n'umushahara w'ukwezi kumwe ku mukozi ufite uburambe butarengeje imyaka 5 ndetse uyirengeje kugera ku myaka 10 akaba yatanga umushahara w'amezi 2 bitewe n'umushahara nyine muri mukozi yahembwaga bikaba bishobora no kurenga ariko amezi 2 bitewe n'uburambe umukozi afite kuko uko uburambe bugenda bwiyongera ngira ngo urenze imyaka 10 nabwo ngira ngo amezi 3 cyangwa arenga abashobora kubona itegeko ry'umurimo n'abakozi mu Rwanda ryo muri 2018 bashobora kurisoma bakasobanukirwa neza ibijyanye n'uko amategeko abiteganya kandi nanone wenda ikibazo benshi bakomeje kwibaza baribaza se bino bintu ko baduhaye igihe gitoya batubwiye ibyumweru 2 tugiye gusubira mu kazi ngira ngo ikijyanye n'icyorezo cya coronavirus turebye mu bihugu bitandukanye uko cyatangiye n'uko gihagaze kugeza ubu hari ibintu 2 bikomeye tugomba kwirinda guhamuka no gukuruka umutima kubera iki cyorezo nibyo ariko none ntabwo tugomba kugisuzugura no kujenjeka tugiye kugera mu gihugu nk'Ubutaliyani mu gihe kingana n'ukwezi kumwe cyari kivuye ku bantu batageze ku 100 bari barandiye iki cyorezo kigera ku bantu noneho ubu ngubu barenga 100,000 ni ukuvuga ngo nta wuzi mu Rwanda kugeza umwe n'adafite abantu bagera muri 75 nta wuzi ngo ese nyuma y'iki gihe bizaba byifashe gute nyuma y'ukwezi bizaba byifashe gute hari ukazwa ingamba nibyo ariko nubwo abaturage duhamagarirwa gukomeza kuzubahiriza ntabwo 100% twavuga ngo imibare yahagaze mu ijambo nyakubahwa perezida wa repubulika yagejeje ku banyarwanda abinyujije kuri televiziyo y'igihugu yavuze yuko nta gushidikanya imibare ziyongera ntabwo arwanga iziyongera cyane biteye ubwoba ariko ntawavuga ngo imibare 75% dufite nuko bizaguma hari indi mibare dushobora kugira amahirwe ikaba mitoya ariko nyine byanze bikunze hari imibare y'abantu bagomba kwiyongera kandi umuntu umwe birahagije kugira ngo umwe wenyine abe yakwanduza abantu benshi nubwo wenda hari inzego zibishinzwe ziba ziri kubikurikirana umuntu ashobora kwibaza ngo nk'umuntu wagaragaye mu Burundi ubundi bivuga yuko ari umurundi ariko aruvuye mu Rwanda
niba yaravuye mu Rwanda nta buzi neza umuntu bahuye mu gihe yari mu Rwanda nta buzi neza umuntu yaba yaranduje wenda cyangwa se uwamwanduje we niba atari umuntu uri mu baturage ari impamvu n'umwe dukomeza gukangurirwa kuguma mu rugo kwirinda guhura n'abantu benshi batandukanye kubera ko ushobora gusanga ubona agenda udakeka yuko arwaye ashobora kuba arwaye ngira ngo wenda iki ngiki kitume tunakuraho urujijo ku bantu benshi bakomeje kugenda bavuga bati ahantu hanaha tumwe batubwira ati mutubarize ahantu hanaha abantu bashize twabonye umuntu batwaye nahoze mbona ka video ngo kimisagara batwaye umuntu ntabwo ari ukubeshya baba bamutwaye ariko se umuntu batwaye nindi abantu benshi bahita bahamya ngo batwaye umuntu urwaye yandwara ya coronavirus ibimenyetso bya coronavirus ni ibimenyetso navuga ngo bisanzwe bigirwa n'izindi ndwara zitandukanye niba harimo umutwe umuntu akaba arwaye umutwe akagira umuriro cyangwa se akaba arwaye malaria akagira umuriro uwo muriro bashobora kuwukeka bakavuga bati ntabwo twakizera neza ko uyu muriro atari coronavirus bakagutwara kugira ngo barebe yuko utaba urwaye ushobora kuba urwaye uwo ufite uwo muriro ufite na grippe n'inkorora ariko utarwaye coronavirus ababishinzwe abashinzwe za nzego z'ubuzima bazagutwara ntagira ngo nashimire n'inzego zitandukanye zirimo gufasha minisiteri y'ubuzima nahoze ndeba ugeze nka Nyabugogo hari abapolisi urahagera n'imodoka bakaguhagarika kugira ngo parika hariya ubanze ugende bapime umuriro ufite uwo basanze afite umuriro baramutwara kumutwara ntabwo umuntu agomba kumva yuko ari ikibazo gikomeye yumva yuko ari igihano ntabwo yumva ko hari ikintu kindi gihambaye gihari ni ukugira ngo barengere ubuzima bwe n'ubw'abandi bashobora guhura nawe baramutwara bakamushyira mu kato cyangwa se bakamushyira ahantu bizeye neza ko aramutse arwaye atakwanduza abandi bagakurikirana neza ibimenyetso afite yuko atari bya ndwara ya coronavirus basanga atari byo baramurekura akavanwa mu kato basanga ari byo agakurikiranwa agafashwa ari nabyo bintu abantu benshi bakomeza kwishimira ko nko mu Rwanda aho abantu bafashwa kandi bakavurwa ku buntu bakitabwaho nta kiguzi ngira ngo rero ibijyanye no kuvuga ngo ese mu Rwanda ubu bazarekura abantu ryari imirimo izasubira gukorwa nk'uko bisanzwe imodoka zijya mu ntara zizenguruka mu gihe cy'Kigali zikora nk'uko bisanzwe ryari ni ibintu byo kwitondera ntabwo n'umuvugizi wa guverinoma ntabwo n'umuvugizi wa minisiteri y'ubuzima ariko nshingiye ku kuba nk'uko bakomeje kubitugaragariza ari abayobozi bakomeza kugendera cyane ku nyungu z'abaturage muri ibi bihe birinda yuko hari umuturage wabigenderamo birinda yuko imibare yazamuka na perezida yarabisobanuye ko ni ibihe bikomeye ni ibihe azi neza yuko biri gushegesha ubuzima n'imibereho by'abantu batandukanye ariko nanone ni ibihe byo kwitondera ku buryo tutavuga ngo kubera yuko abantu bari kugorwa n'imibereho uhite uterera iyo urekura abantu kugeza ubu ngubu ujye ukareba mu gihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bageze mu bihumbi hafi 190 by'abantu banduye iyi ndwara igihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kugira abantu barenga 400 bamaze kwicwa n'iyi ndwara abantu ubwo bari mu bitaro igihugu nk'Ubutaliyani bageze mu bihumbi 12 byamaze guhitanwa n'iyi ndwara n'abantu barenga 100,000 banduye iyi ndwara ibindi bihugu nka Espagne nabo bari bamaze kuba abantu benshi mu Budage mu Bufaransa no muri Afurika hari aho bimaze kuba yuko navuga ngo biteye ubwoba nko muri Congo hari abantu bamaze gupfa mu bihugu nka Afurika ifu bamaze kugera mu bantu barenga 1,000,000 n'ahandi henshi hatandukanye bigaragara yuko imibare iri kuzamuka biragoye rero yuko mu gihe biriya bihugu by'i Burayi ibihugu byo muri Amerika bizaba byafunze imipaka yabyo bigaragaza yuko icyorezo kikibangamye basavuga ngo twebwe mu Rwanda dufite umwihariko kubera ko abaturage bakeneye kujya mu kazi reka dufungure imipaka reka dufungure abaturage bagiye mu kazi tureke abantu bidagadura uko bashaka uko biri kose ni ibintu byo kwitondera kandi ntabwo ingamba zifatwa ari igihano ku muntu runaka cyangwa se ku itsinda ry'abantu runaka bakora akazi kanaka niba ari abamotari umuntu wakora akazi k'umumotari kugeza ubu ngubu abangamiwe n'imibereho kubera ko moto yarayiparitse wenda ni na kredi yasabye kugira ngo agure iyo moto ariko ntabwo bamwemerera kubera ko yatwaye umugenzi umwe atwaye urwaye ashaka kwanduza abandi bagenzi bose bwirirwe bagenda kuri iyo moto kubera kwa gukoresha kasike imwe guhoranaho n'umumotari wenda akaba umugenzi yamukoraho n'abandi bagenzi bakaza kumukoraho ni ikibazo gikomeye bisaba yuko nyine abaturage bumva ko bagomba kubyihanganira ariko bakanumva ko bishobora kuba vuba nyirangaho wenda hano habamo uruhare rw'umunyarwanda wese kubahiriza amabwiriza asabwa ariko hakabamo no gusenga no gutegereza yuko Imana ari cyo yakora kugira ngo iki cyorezo navuga ngo kigende burundu kuko umuntu umwe wenyine nk'uko batangiye gushyiraho izi ngamba zimwe zatangiye no gushyirwaho ndetse zo ku kazi isuku
tutarabona umuntu numwe mu Rwanda ariko noneho nigiye habonetse umuntu umwe ingamba zarushijeho gukomera kugeza ubwo ukantu hanyenda byongera leta yumva yuko hagomba gukazwa ingamba kugira ngo harindwe ubuzima bw'abaturage ngira ngo rero wenda kubijyanye nibijyanye no gutakaza imirimo ngira ngo wenda ni ikintu nkuko twabasobanuye mwumvise ni impungenge birababaje ariko nanone amategeko arabiteganya ko impamvu ndakumirwa nkizi turimo mu Rwanda impamvu ndakumirwa ziramutse zihari zituma imirimo y'ikigo runaka ihagarara umukoresha afite uburenganzira bwo gusubika amasezerano y'akazi mu gihe kingana n'iminsi 90 bivuga amezi atatu ndetse iminsi 90 yarenga umukoresha akaba afite ububasha ahabwa n'itegeko rigenga urimo mu Rwanda ryo muri 2018 ry'uko yahimerekeza wa mukozi agahagarika bya burundu amasezerano y'akazi ke hano rero ibigo biza kubaho byumve nyine ko namabwiriza yashyizweho yego tukomba kuyubahiriza ariko niyo turi kuyubahiriza cya kigo nacyo wakoreraga niba kitari kubona uburyo bwo kugira ngo cinjize amafaranga ashobora kuguhemba ntabwo kizaguhemba amafaranga atabonetse ntabwo cya kigo nacyo kiri mu nyungu ntabwo kuba ibi byarafunzwe tutari gukora cya kigo nacyo kiri mu nyungu reka ngaruke no ku bantu tugitangira twabivuzeho ko bavugaga bati umupangaye umuntu uri kuba mu nzu y'umuntu muri iki gihe ntabwo azamwishyura yaba yakuye hehe ibyo ni byiza ku mupangaye ku umuntu bera mu nzu yakubira mu imfaraka akubwira ati rero ndabona nta gukora amafaranga ntabwo nzakwishyuza ariko mu mategeko nta tegeko na ritoya na rimwe rikwemerera yuko kubera kuba mu nzu y'umuntu kubera icyorezo cya coronavirus cyaje kubera kutabasha kubona akazi n'ubundi buzima busanzwe umuntu yahagaritse akazi iyo umuntu yirukanwe ku kazi ntabwo bigira uburenganzira bw'uko uza mu nzu y'umuntu utamwishyura ntabwo bigira uburenganzira yuko serivisi runaka wari ukeneye ku muntu usanzwe umugomba amafaranga utazayamuha ngira ngo rero hano birasaba hari wenda ubworoherane yego birasaba kwihanganirana ariko ibijyanye n'amategeko umuntu ejo atazakubwira ngo mvira mu nzu cyangwa niba utabishoboye nzano ni muntu uyibamo ushobye kuyishyura uvuge ngo uyanga abayobozi bavuze ko tugomba koroherana nibyo birakwiye ni nabyo navuga ngo byadufasha twese gushyira hamwe no koroherana muri ibi bihe kugira ngo tubashe guhashya twese iki cyorezo ariko nanone ntabwo amategeko aho umuntu wese wari we wese uburenganzira bwo kuvuga ngo uzambera mu nzu utanyishyura kubera yuko utari kubasha kujya mu kazi kubera yuko akazi kahagaze kubera ko imirimo yahagaritse kubera ko tusabwa kuguma mu rugo so kugira ngo byumvikane neza harasabwa koroherana n'umukoresha ubishoboye kugeza ubu ngubu hari ibigo ngira ngo wenda nko ku bigo bya leta wenda hazabamo kwihangana kurusha ibigo byigenga ushobora kuzasanga bizavuga ati twe tuzakomeza guhemba abakozi bacu tuzakomeza kubajya inyuma tuzakomeza kubana nabo tuzakomeza kubatabara muri ibi bihe bikomeye basabwa kuguma mu rugo nibimara igihe kirekire tuzihangana dukomeze tubahembe ibyo ni ibintu byo gushimirwa n'icyo kigo kizaba kibishoboye ariko nanone ikigo kitabishoboye kikihagarara uko kizabishobora ntikikwandikire ngo kikubwire ko amasezerano y'akazi bayasubitse ugakomeza gutegereza andi kuko kuri konti hagera amafaranga byaba ari bikurushaho kandi nanone ikigo kikubereye imfura kikakubwira bati rero amafaranga twayakuraga ahangaha dore tugiye gusasa inzobe tukwereke ahaturukaga ahangaha ahubwo turasabwa ahangaha yo gucunga ibibazo ibi n'ibi turi guterwa no kuba tutarimo gukora none ntabwo tuzongera kubasha kubahemba mu gihe iki n'iki turaba dusubitse amasezerano y'akazi ibyo nabyo ngira ngo abakozi bakwiye kuzabyumva ariko kandi byose navuga ngo icyo dushyize imbere twese ni uko twakomeza kwirinda iki cyorezo kuko kukirinda kuba cyahagarara burundu kuba mu Rwanda tutagira ubundi bwandu bushya bw'icyorezo byaba ari byo bitanga icyizere nyacyo cy'uko gusubira mu kazi kutangira imirimo no gukomeza ibikorwa byacu bya buri munsi byaba bikomeje uko byari bisanzwe ndagira ngo rero mbabwire ko mwakomeza kudukurikirana nk'uko nabivuze abenshi badukurikirana bari mu rugo abenshi badukurikirana bari ahantu hatandukanye nyine iki cyorezo byabaye ngombwa yuko kibagumisha n'ubundi natwe tuzajya tugerageza mu bushobozi buhari mu buryo bushoboka tubagezeho amakuru atandukanye cyane cyane yibanda kuri iki cyorezo cyane ko ubuzima bw'isi muri rusange ubuzima bw'isi kugeza ubu ngubu ugiye kureba ibinyamakuru byose bitandukanye ku isi inkuru zifite icyo zimariye abantu cyangwa se ziri kwibandwaho nisijyanye n'iki cyorezo cya coronavirus mu gufasha kumenya abantu uburyo kubwira abantu uburyo bakwiye gukomeza kwirinda mu kubwira abantu amakuru yuko cyifashe ndetse no kubwira abantu ingaruka zacyo kugira ngo
amakuru nyine ari yabakomeza kubafasha kugira ngo bakomeze kwirinda no kumenya uburyo batwara muri ibi bihe. Ndagira ngo rero nubundi bakunze ba Quest TV mwakomeza kudukurikirana, mushaka gukora subscribe, mushaka gukora ishoka byose kugira ngo mukomeze kubana natwe. Natwe tuzadukomeza kubana namwe kugira ngo tubahe amakuru, ibintu byinshi mwibaza, ibintu byinshi mushobora kujyaho impaka ku bijyanye n'iki cyorezo, ibihuha byinshi bigera bicicikana aha n'aha nko mu Bushinwa havuzwe amakuru yuko kugeza ubu ngubu abantu bari mu Bushinwa, imibare itangwa kandi yemewe n'ishami ry'umuryango w'abimbyere ryita ku buzima, nuko mu Bushinwa abantu basigaye mu bitaro batarenze cyangwa se batageze ku 300. Ubaza abantu barenga 180 bafashwe n'iyi ndwara bose muri rusange, hari abantu bapfuye bagera ku 350 gutyo, abandi bantu mu Bushinwa bari barwaye indwara barakize basubiye mu mirimo, ndetse amashuri n'ibindi bikorwa bitandukanye kujya mu masoko byatangiye kongera gufungurwa mu Bushinwa. Ari kujya kubona ku muntu ibihuha baravuze ngo ba bantu bavuye mu Bushinwa bavuze yuko bari barakize ngo bongi bararwara, ibyo ni ibintu akenshi by'ibihuha abantu bakwiye kwitondera. Tujye tugendera cyane ku mibare itangwa n'inzego z'ubuzima n'inzego zifitiye ububasha kugira ngo tutarushaho gukurana imitima, tutarushaho kuyobya abantu, tutarushaho gutuma abantu bamwe na bamwe bakora ibyabashyira mu kaga kandi bakwiye gukora ibituma ahubwo ubuzima bwabo burokoka. Ngaho rero mukomeze kubana na turakomeza kubashakira amakuru atandukanye no kubacukumburira amakuru ajyanye n'iki cyorezo n'ibindi bivugwaho ndetse n'ingaruka bishobora kugira ku buzima bwacu muri rusange.